Kwibuka ku nshuro ya 32 biregereje. Gahunda y'ibikorwa byo kwibuka, by'umwihariko icyumweru cy'icyunamo, iteye? Twakomeje kubisobanura kenshi, ariko reka nongere mbisobanure neza haveho urujijo. Ku itariki 7 Mata, ubwo ni kuwa kabiri ejo bundi, hazatangizwa ibikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihugu hose. Ku rwego rw'igihugu bizatangizwa ku rwibutso rwa Kigali mu gitondo mbere ya saa sita, habe ibiganiro ndetse habe n'ubutumwa nyamukuru abaturage bazakurikira. Hanyuma rero mu midugudu mu gitondo, mu midugudu yose, abaturage bazahura mu midugudu. Ubwo bazabaha gahunda, ariko ni uguhera saa 2, saa 3 habe ikiganiro muri buri mu midugudu. Noneho ikiganiro cyarateguwe, ubu kirahari ikiganiro, habeho no kungurana ibitekerezo kuri icyo kiganiro. Ni ikiganiro cy'amateka kinagaragaza icyerekezo cy'igihugu, ubumwe bw'Abanyarwanda, aho tugana n'ibyo tugomba kwirinda. Bize rero kurangizwa no gukurikira ubutumwa nyamukuru buzatangwa mu gihe igikorwa kiri ku Gisozi kizaba kiba. Ubwo hose mu gihugu tugikurikire kuri radiyo, za televiziyo zitandukanye. Noneho nyuma ya saa sita Abanyarwanda bazajya mu bikorwa byabo, ibikorwa byabo bibatunze. Imirimo izafungurwa, amasoko, ibikorwa byose bitunze abantu bizafungurwa bikorwe nyuma ya saa sita, ndetse no mu cyumweru cyose. Ibikorwa bitunze abantu ni ukuvuga amasoko, farumasi, byose mbese imirimo. Kandi nanasobanurwe ko za siporo, abakora siporo ku giti cyabo, kujya muri za jimu kugira ngo umubiri utungane ni ngombwa. Ntabwo bibujijwe? Ntabwo bigomba gukorwa, ubishaka rwose bigomba gukorwa. Ubwo za shampiyona nizo zizaba zihagaze? Ikidakorwa n'imikino. Kuko turi mu kiriyo, ni amarushanwa y'imikino agamije kwishimisha, imikino cyangwa se tuvuge, ariko menya itagikora yindi yo gutega, ha? Ariko za shampiyona ni ukuvuga amakipe yahuye, ariko ibikorwa by'amakipe yitoza, gukora za entraînement, ibyo birakorwa. Misiri kuri jimu, kubera imiziki tuzi bakoresha muri jimu. Ariko Abantu bashobora kwibaza bati: "Iriya miziki yo muri jimu abantu bazayicuranga nyine bakore jimu?" Ntabwo ari imiziki ishinyagura, byumve. Ikigamijwe ni ukugira ngo ubuzima bw'abantu bubungabungwe. Kwibuka ntabwo bihagarika ubuzima, cyane cyane no kugira ngo ubuzima bw'abantu bugende neza. Kimwe mu bituma ubuzima bw'abantu bugenda neza ni siporo. Ntabwo uhagarika siporo, siporo ntabwo igomba guhagarara. Ibizahagarara muri iyo minsi ni za shampiyona. Ni amarushanwa. Amarushanwa. N'imikino ubwo y'amahirwe? Iy'amahirwe ariko iracyakora, simbizi. Birahari byo. Naho rwose byumvikane gutyo, siporo yaba ikozwe n'umuntu ku giti cye, yaba ikozwe n'abantu mu magurupe bari hamwe, Ubwo nyuma ya saa sita tariki 7. Nyuma ya saa sita 7. Ariko n'indirimbo izo zije ari indirimbo nyine zishinyagura, n'ubundi zishinyagura ntizemewe. Hari indirimbo zishobora gufasha gukora siporo ariko ziteye neza, zijyanye na rythme, ibyo abantu babireba. Ariko humvikane ko ikintu cyo gufunga uko byakorwaga, oya, ntagihari. Ubwo ni mu cyumweru cyose nk'uko ubuzima buzaba bumeze. Niko no gukomeza iminsi 100 birumvikana. Ubwo tariki 7 umunsi ibikorwa bihari nibyo bya mbere ya saa sita gusa cyangwa ibindi? Ku rwego rw'igihugu i Kigali hazaba n'urugendo rwo kwibuka. Urwo rugendo rwo kwibuka ruzahagurukira hariya ku karere ka Gasabo, ahari ibiro by'akarere ka Gasabo. Bita Walk to Remember? Yes, mu Cyongereza Walk to Remember, ni urugendo rwo kwibuka. Rugende rugere kuri BK Arena. No kuri BK Arena habe umugoroba w'ikiriyo. Urugendo rwo kwibuka icyo runamaze, byumvikane, ntabwo ari ukugenda gusa, ni ukugenda tuzirikana urugendo rubi rwa jenoside rwakoreshejwe Abatutsi bajya kwicwa cyangwa bariho bicwa. Ni uburyo bwo kubizirikana, kubishyira ku mutima twifatanyije nabo. Yego. Ngira ngo iminota yadushiranye, ariko ubu ni iki musaba Abanyarwanda noneho muri iki cyumweru cy'icyunamo? Abantu cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga turabonaho abajene benshi bakurikira gahunda zitandukanye, ariko n'Abanyarwanda mu byiciro bitandukanye mu cyumweru cy'icyunamo n'amezi 3 y'iminsi 100 yo kwibuka ho, n'icyo Abanyarwanda basabwa muri rusange? Icyo dusaba Abanyarwanda twese ni ukwishyira hamwe. Ni ukwishyira hamwe, igikorwa kwishyira hamwe kurushaho. Dusanzwe no muri turi hamwe, ariko noneho muri iyi minsi yibutsa uburemere bwa jenoside yakorewe Abatutsi, ni ukwishyira hamwe nk'abantu n'ubundi b'Abanyarwanda dusangiye ibyo byago. Ni ibyago kubera ko twagize ibyago bya leta mbi yabiteguye, ikica icyiciro cy'Abanyarwanda. Tugomba rero kwishyira hamwe, tukabazirikana, tukabibuka, kandi twishyize hamwe tunarwanya ingengabitekerezo ya jenoside, urwango, ivangura n'ibindi ibyo ari byo byose byaganisha ku kudutanya. Gukorera hamwe, kwishyira hamwe no kugira icyo cyerekezo kimwe. Icya kabiri ni no kuba hafi. Iyi minsi yo kwibuka iyo igeze, hari abarokotse jenoside bafite intege nkeya, cyane cyane bari bonyine, bitera akababaro, bikongera bikabyutsa akababaro, ugasanga agahinda kiyongereye, bagize intege nke. Abo bantu ni ukubaba hafi. Mu midugudu barabazi, ni ukubaba hafi, tukabegera, tukumva ko dusangiye aya mateka kandi tugomba no kwegera ab'intege nkeya. Tukazirikana rero ko nanone tugomba kongera gushyira ubwa bumwe bwacu hamwe mu kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside iyo twavugaga iri mu karere n'aho igaragara hose ku mbuga nkoranyambaga. Tukayamagana, tukumva yuko ushaka kongera kudutanya, kongera kudusenyera igihugu, tugomba gushyira hamwe mu kumubwira ngo: "Oya, turabyanze." Abanyarwanda ntitugomba kongera kwemera udusenyera igihugu. Turashaka igihugu kimeze neza, gikomeza gutera imbere, gikomeza kwiyubaka, kidakeneye gusubira muri iyo politiki y'ivangura n'irondabwoko ya Habyarimana n'abatekereza nkawe.